abantu bashaka kumparabikira abana banjye, abana banjye ni bazima nta kibazo, abahungu banjye barakora bari ku kazi buri muntu, na mahoro urugo rwanjye, na mahoro njye n'abana banjye. Abo bantu bavuga ibyo ngibyo ndabamaganye mu izina rya Yesu, babijyane n'ahandi, babijyane ku miryango yabo bose rwose, bavandimwe ibyo bintu muri kushyiraho mukabishyira ku muryango wanjye, mushakira n'ahandi mwabishyira. Njye ndakomeye n'abana banjye bose nta kibazo, abanyeshuri bariga bakora barakora. Ntabwo abana banjye ari indara, si abanywi b'amatabi, si abanywi b'inzoga, abana banjye ni bazima. Ibyo ndabyamaganye rwose hirya no hino mubyumve. Abantu Tom ya munani baramuzi cyane, imbere y'amashuri yazaga agera mu ivomero n'abagore batwite bakama bahungabana, yazaga agera mu ivomero nta muntu n'umwe wabaga akivuze, yazaga kubita abana ukagira ngo ni nk'ikintu ari kwica. Kuva mu bwana bw'umwana ni umugome, wagiraga ngo ibintu byase byamukokiyemo. Ikintu bahe bavuga ngo nyina w'uwo mwana ngo ni umugome, nyina w'uwo mwana nta bugome afite. Nyina w'uwo mwana yazaga akomeza abarindira aho ngaho, agakora ibishoboka byose abashakira ibyo barya. Isaro umuntu w'icyomora utere aho ngaho utikoza, n'uwo kuza aguma agenda gusa n'ipanga, azagira ipanga se w'uwo mwana, azagenda n'ipanga ayatema ibiti bya leta, ibiti bya pinusi, ibiti n'icyo umuturage ku giti cye akama gitema nta kukigura, nta muntu uza umuvugaho. Ndabasuhuje nimwe mbaye nikaze, nimwe tubana umunsi wundi, nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda, genitwa Romeo Janvier, tubana umunsi wundi. Banyarwanda, banyarwandakazi, yaba aba mu Rwanda, aba mu mahanga, barundi, bakongomani, buri wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda ukunda kanakurikira ibiganiro bya 3D TV Rwanda, ndababaye ngiye gukorana inkuru agahinda, umubabaro, ubwigunge, amarangamutima menshi cyane bitewe n'ibyo namenye, numvise, nabwiwe, naneretswe n'abagiye batandukanye. Mwabonye inkuru ya caracaye twanakoze kuri Street TV Rwanda, ariho ibice bigiye bitandukanye mu bice bitatu, y'umwana witwa Gurua uba mu gihugu cy'Ubufaransa, wakubise bunyamaswa mushiki we agatera icyuma na mama we akamuhisha amaraso. Abenshi babaye confused cyane ku byabaye kugira ngo bigire ku rwego, ariko nahamagawe n'abantu bagiye batandukanye by'umwihariko abo babanye mu nkambi ndetse n'abaturanye nawe mu gihugu cy'Ubufaransa. Ndabashimiye cyane mbikuye mu ndiba y'umutima kubagerageje kusangiza aya makuru, nubwo ari amakuru mabi ateye ubwoba agaragaza ubunyamaswa ku muntu, ariko ni amakuru akeneye kumvwa ndetse no kumenywa no gukurikiranwa n'abatangiye iyi nkuru muri rusange. Mbere na mbere reka mbanze mbwire abadukurikiye ko diri ya mbere y'icyo kunywa ari sana juice yo mu gakombe, ni ji nziza cyane inywebwa n'abato ndetse n'abakuru, ni ji igabanya hangover kuba abasha kurisoma, ni ji cyane cyane akamango nge niko nikundira, igira uburyo yongera ibintu mu nda waba ushonje ukumva siko bikimeze nka mbere, ni ji nziza wabona kuri butike zigiye zitandukanye ndetse n'amasupermarket agiye atandukanye, yewe n'amahamantasiyon. Irimo amoko abiri, harimo apple ndetse na mango ndetse hari na cocktail, zifite uburyohe ntagereranywa. Iyi ji kufuza kuyirangura amakuzi yo 7/8/2023/44. Reka nijire mu nkuru rero. Hari ababonye ibyiriya nkuru ariko ntibabasha kumenya imvu n'imvano yabyo ngo byagenze gute, byatangiye gute kugira ngo uyu mwana witwa Kamali Mutergroa akorere ibikorwa bya kinyamaswa umuvandimwe we. Hari amajwi y'abantu twaganiriye
harimo ubuhamya bukomeye cyane muri buze kuza kumva ku musozo w'iyi nkuru ariko ntago byose birimo hari wawo twavuganaga kanyina ko mfata amajwi hari uwo twavuganaga kanyemera kunyoreza audio hari uwo twavuganaga kambwa ati bifate mu mutwe ibyo ngiye kukubwira zo kuza kubibwira abanyarwanda kuko ndamutse niyumvishije nange ndi muri case imwe cyangwa se ndi kuvuga kubijyanye bakoreshaga imvugo nyine zitari nziza n'uyu mwana nahora nicira urubanza nakubeshe hari abantu benshi bahungabanyijwe n'amashusho afite umuntu umwe na songo n'imirongo ine n'ane y'uyu mupetigurua kuko mwita umupeti ndamuruta mu myaka akubita abonye amaso kwa mushikiwe hari abanze bikomeye cyane uyu mupetigurua hari abahangayikiye ubuzima bwa mushikiwe ndabyo mu buryo burambuye n'umwana wakuriye mu nkambi ya Nyabiheke aza kuza kugirirwa ubuntu n'umugisha wo kujyanwa iburayi bavandimwe bagiye batandukanye bagiye mu bihugu bigiye bitandukanye cyangwa se abo babanaga mu nkambi hari abari Finland hari abari USA hari abari Denmark hari abari muri France n'andi agiye atandukanye reka mere inyuma mu mizi mere mu buzima imibereho n'imikurire y'uyu mwana muto no mwana ufite papa witwa Kama witwa ndaryibagiwe riranyisobye muri odeli ko uraza kurikurikiramo na mama we witwa Jeanne wa mubyeyi yateye icyuma no mwana ngo mu mikurire ye wakuze nabi biturutse ku myitwarire ya somo byara bimwe tujye tuvuga ngo uwibahetse abagere ko mu mugongo kumwe mu nyarwanda avuga ngo guys harani ibintu bigera nyine biraza kunsaba kuba strong more than you think namwe turi kugenda nibaza kuza kudusaba kuba strong kuko this is too much papa w'uyu mwana yari wa mugabo udashobotse habe na gatoya cyane cyane mu myitwarire yari umugabo uzwi mu nkambi babagamo akaba ari umugabo utaravugirwa amabe na gatoya w'amagara mato nkuko ura mwana mwabonyangana yari n'umugabo wigeze kuba umusirikare magingo ya ngaya akaba atakiri mu gisirikare ku makuru nahawe uyu mugabo mu gukura yakuze cyangwa se mu kubana n'umuryango yabanye n'umuryango ari jugujugujugujugu kuri rwa rwego we ubwe yahukanaga n'inkoresha imvugo ishobora kuza kuba confusing nuvuga ngo yakundaga kuba kwa nyina kuruta kuba mu rugo abana n'umugore ndetse n'abana ngo n'umugabo amasaha menshi yabagaho ari gutambuka mu nkambi yabaga afite umuhoro mu ntoki ze kugeza ubwigeze no kwirukankana Jeanne uyu mama w'uyu mwana w'aba bana amwirukankana mu nkambi ari n'umuhoro hafi ku mutima mu kuba kwa nyina uyu mugabo ngo yabanaga n'umwana witwa Bebe uyu Bebe n'umwe afashe ari amashusho Guruwa arimo guhohotera mushikiwe kubana kwa Bebe na papa we kwa nyirakuru byatumye Bebe atagira urukundo mama we umubyara kuba muzi abizi bya hafi banavuga ariko binashoboka kuba ari naho byanahereye we ubwe agaragaza nka mama we nk'umuntu utaregeze ubitaho kuko batabanye atamwumvaga namwe murabizi umwana umubyeyi yiyumvamo iteka ryose ni washyigikira aba yumva ari mu buryo ari mu murongo ari we muntu nyine umwumva mu gukurana ayo makare kuri papa wabo bana amaraso ye yatembereye muri uwo mwana uwo mutoya ngo yavuga ngo imfura na se barangana ariko uburyo ari igihe utangana n'imfura imico igatwagwa n'undi mwana wo ku ruhande ngo uje kuza ari umwana bitaga intagondwa
nibiye uyu mvugo ikomeye mu nyihangara kuko niko nabibwiwe yari wa mwana waruziho gukubita kandi agakenyura ngo umwana yakubitaga byaragoraga ko ahava atamusigiye inguma turimo turagendana byabaga bigoye ko umwana yakubise ahava atamusigiye inguma ni wa mwana utaratinyaga umuto cyangwa se umukuru ni wa mwana wamanukaga tikintu mu cyumve ni wa mwana wamanukaga kwiriba ry'amazi abantu bagahungabana umwana nkungu muri kamo muri societe abenshi kumukunda biragoranye ubwo birumvikana ko ari wa mwana utarigeze ukurana igikundiro cy'abantu kubw'imyitwarire ye mibi kubw'amahirwe baje gufatwa bajyanwa nk'umuryango kuba mu gihugu cy'u France kuba bazi ko uriya mukobwa yakubitaga bamuzi nka mushiki wabo kwa mama nyine na papa kubwira ati buryo umwana bazwi na nyina ati kireka niba wenda se arundi wo ku ruhande uwa aho turi ku mwana hari umubyeyi ngo yigeze gukubitura umwana muhiga nk'ukwezi n'igice ku makuru natohoje yahariye amaga nk'ukwezi n'igice yaramubuze kandi yakubita gavuna munyuma uyu mubyeyi byaje kuba ngombwa yuko yahukana agatandukana n'uyu mugabo wa mbere papa wabaguru wa agashaka undi mugabo inyuma y'inkambi koko kuba muzi nyine barabizi ibyo ngibyo ariko ngo yari wa mubyeyi wakoraga buri kimwe cyose kugira ngo ubuzima bw'abana bumere neza murumva nk'umubyeyi ntacyo utakora kugira ngo abana babeho nagiye nkura amakuru mu giturage aho babaga tari meza ariko nta kintu na kimwe nyine ku muturage nako ku mubyeyi atakora kugira ngo abana babaho iyo nkambi ni nkambi iherereye mu karere ka Gatsibo murenge ka ura Gatsibo akagari kakaba ari aka Nyabicwamba umudugudu akaba ari wa Gatongo ni inkambi nyine babayemo bavamo baragiriringa n'ibindi bishye bigiye bitandukanye reka ninjire ku ntandaro yatumye umusore Gruwa arakara kugeza ubwo ahemukiye mama we ndetse na mushiki we uyu mushiki we kubakurikiye Twitter Space hari wa mwana witwa Bebe wa shootingaga video yavuze ko ngo bakuze bumva ko ngo atari mushiki we batavukana ibi byo bite byabye byagenze bite aha niho tubera tukabera ka butindi tukabazanira ibyo mutasanga cyangwa se ngo mukura ahandi uyu muryango wageze mu nkambi 2005 bahagera ari umugore n'umugabo nyine birumvikana bafite n'abana bivugwa ko muri uwo mwaka hari umugabo basanze mububare bahita mububare nyine ubwo abahazi barahazi ari umucuruzi uwo mugabo bikavugwa yuko ngo ariwe babyaranye uyu mwana w'umukobwa bavuga yuko ngo atari mushiki wa Gruwa ndetse na Bebe bivugwa ko Bebe Gruwa ndetse na wa mwana muto mwabanye muri video ariwe bahuje papa wabo witwa Karori izina rye ryanye isobye ariko kugwa amahirwe nyine rirongerera garukutse niho bahuje uwo Karori uyu mukobwa we akavuga kuboni mu papa wo mu bubare warusanzwe ari umucuruzi ku makuru yandi nafashe ku ruhande nuko ngo bavuga yuko na mama wabo atari yoroshye atari wa muntu nyine umesa kamwe wacaga hirya no hino areba wagwane ko tubyita mu byiyi minsi ngo no gutera icyumvirizo phone naruguririye ariko kuba turage babizi bavuga yuko nibyabaga byose mu mama wavuze ijambo rikomeye ngo gusebya Jeanne
bavuga ko ngo ari we wabahaye uburere bubi cyangwa se wabateye ibintu nka biriya nagahomamanwa kubera ko ngo yanakoraga n'ibidakorwa kugira ngo abashe gutunga abana. Oya kosha imvugo ngo yajyaga no hanze gushaka abagabo kugira ngo abashe kuba yatunga abana. Turimo turagendana. Inandaro yatumye Gruwa akora amahano nk'ariya yatumye benshi cyangwa se hafi ya mwese mwabonye ya video mubona ko atari ari uko ari ikora bya kinyamaswa ngo bivugwe yuko mama wabariye abana urumva yageze muri France hari n'ifoto ari kumwe n'umugabo wera ngo akazajya ngo anazanira abagabo kuri abo bana ni bivugwa nafitiye gihamye ngo akazajya azanira abagabo kuri abo bana muri urugo rugo urumva ngo habaye uwo mugabo wera uruhu rwera ngo akajye ntaza n'abandi n'abandi nk'umusore biramurakaza kandi cyane. Uyu Gruwa yarwaye yateye icyuma nyina anarwanda mushiki we yaravuye muri gereza kubivugwa nabwo yarafunguwe ngo ageze mu rugo kubwo kutakira ukuntu mama we yinjizaga abagabo mu rugo n'ibiki kwihangana biranga ngo barashyamirana kugeza ubwo amuteye icyuma. Amaze kumutera icyuma murabona muri video mwabonye video muri video hari ahantu barwane hari imyenda ishwambaguritse cyane ngo bivugwa ko Gruwa yasabye uriya mukobwa mushiki we badahuje papa nkuko bivugwa kumuzingira iyo myenda yimushyire ku murongo. Ku bantu twagiye tubana bashiki bacu hari imirimo dusanga tuzi bashiki bacu badufasha nko gukoropa nkanjye ubwanjye nakuze ni komesari ikintu ntajya nshoborana n'ubu ngubu yo mese nshika ibisebe ku ntoki kubera nyine kuranye n'abakobwa dukora ibyo bamfasha nanjye ari byo ngomba mu rugo hari imirimo twagiye twitiye abakobwa ngo ni kera ubu ngubu n'uburinganire abantu turuzuzanya twitagiye abakobwa inshingano z'abakobwa n'iby'abakobwa bitandukanye wenda n'ubu ngubu ubwo urumva rero kubwira sister ati nkunjira imyenda nzingira imyenda byari bisanzwe ariko iyo ngo yabimubwiye amaze gukubita nyina umukobwa aramusuzugura yanga kuzinga iyo myenda yanze kuyizinga iyo myenda Gruwa aramwataka mu ryinshi nyine nk'uhana mushikiwe nubwo nabyo bitemeye gukubita guys umusore udukurikiye nurambura ikiganza ukagikoza ku matama y'umugore kuri je mbivuze nkangira umiho Janvier niyo ntambwe ya mbere y'ububwa uzabuteye mu buzima ubu ni njyewe mbara ko umuntu atera intambwe z'ububwa mu buzima igihe azamuye ikiganza ajya akagikoza ku gitsina gore n'igihe umugabo ufite umugore yicishije umugore inzara nkana kandi abona ko nta bundi buryo byakorwamo kugira ngo umugore abone ikimutunga izo ni intambwe ebyiri kuri jyewe ariko umuntu atera ari kwinjira mu bubwa ubundi agakomerezaho cyangwa se niba bavuga ngo ari kibwanuza ubwo yivanye mu bubwa. Gruwa asabye sister we kumuzingira imyenda yarabyanze amwaradukira mu kubita inshyi nk'izo kumuhana cyangwa se kumucyasimbizi cyangwa se ugende kumujinya wenda n'ibyamaze gukorana nyina n'ibiki. Umukobwa nawe kumujara abwira ati ubundi se nagukorera iki wahamangawe umuntu ukubita mama niho byahereye amukubita bunyamaswa kugeza hariya ni wa Gruwa w'imico itari myiza ni wa Gruwa wakuza abona Karori yirukanka na nyina mu nkambi akubita ibiki ni wa Gruwa wakuze akubita abandi bana ni wa Gruwa wakuze adafite urukundo n'abantu kuko iyo uganiye n'abantu hafi ya bose ubusanga ni wa mwana ni bavuga nyine kwisha amagambo akomeye urukundo bamugiriye ari ruke hafi ya narwo ni wa mwana ushobora kuba wakurira muri iyo situasiyo yo kumva ko atigeze abona urukundo cyangwa ngahabwa urukundo n'ibikomere yatewe n'imiryango ko yabonye papa kura uko yumvishe mama babaho uko yumvishe mama ica ku ruhande akajya nyuma y'agasantere akazana umwenda akabasanga y'umugabo uko yumvishe hari umusista babana badahuje papa na mama uko yumvishe bigatuma akurana sinzi bari agita ihungabana sinzi nabyita kwiyakira uke sinzi imico ye ya mico mibi igakomeza igakuzwa n'icyo kintu yewe hari abantu nzi papa we yashatse abagore batatu mu buryo nyine budasobanutse butanumvikana nkoresha iyo mvugo
ariko behavior z'abana babo zari mbi cyane ku buryo byagoranye ko ntawe aciye mu igororero cyangwa se mu bigongorora muco biturutse kuri background ya papa we wagiye ubahinduranyiriza habagore babahuburere bagiye butandukanye zari muri bya bihe umuntu witwa Mukaso nyina bari Mukaso ninzangano ziganza cyane kuruta ibindi byose imunyenge ziriho maginga yanga nizihe umwana witwa Bebe wafashe video utarajyaga imbizi na mama we mu byibuke utarajyaga imbizi na mushiki we yavuze ko atanatungiye ni mehode telefone utarajyaga imbizi na mushiki we kuko bazi ko ngo batavukana Bebe bakubitaga mushiki we akababwira ngo reka gukubite ni musaza wawe kuri space yasobanuye avuga ko ubwo bakubitwaga ubwo mushiki we yakubitwaga nk'uhanwa na musaza we adafitiye ni mehode telefone uko nakubwira uguru which means ko umubano hagati yabo udahari urukundo hagati yabo nk'abavandimwe rutagize gute rudahari ariko avuga ko bukeye bwaho mushiki wabyutse ajya mu ishuri guys niba warabonye inkokora ura mukobwa yakubiswe imigeri yakubiswe kugeza ubwo anisobaho guys yavuze ijambo reka gato nyine aka ka audio ariko mutima wanjye wabaye shocked totally ku buryo numvisha ari ibintu ntangiye kurambirwa ntangira aka kantu gato konyine wumve Bebe we. I'm speechless. Bebe wendiko so ikiriho ni kingiki rero mve no muri bingibi shora gutumangira nibindi bitari sawangira ikiriho ni kingiki umuntu uzi real address yaho uyu mwana w'umukobwa ari cyanyandikira kuri WhatsApp 0788205655 kuko hari abantu bafite munyege benshi bibaza ngo ese koko uyu mwana ashobora kuba akiriho bajeje kumukontakta no nagiye kontakta mama wabo no ese uyu mwana ashobora kuba akiriho hari umuntu wambwiye ati tugerageze ibishoboka byose byibura turebe ko uyu mwana nimba cyangwa se niba yaba kinariho yimurwa rukuntu babikora akaba yava muri state akajya mu ndi kubwo kuregera amagara ye nimba ari kumwe n'abantu batamukuna muri uru rwego igikurikira urakizi abandi bati niba yarafungishije musaza w'ubu ngubu ashobora kuzagaruka atagihume kwa bazima hari audio ya mama we numvishe reka nze nkumvishe audio ya mama we guys baravuga ngo ngwibya ikibozo irakirigata yeah it's fine kandi buri mubyeyi wese aba yumva yarwanirira umwana we ariko hari aho bigera ukumva ibintu birenze ukwemera haro bigera ukumva ibintu birenze ukwemera haro bigera ukumva ibintu birenze ubwenge bwa muntu bisaba ko noneho namaranga mutima y'umuryango avamo hakajyamo ibindi bitandukanye cyangwa se hakajyamo iyubahiriza nikurikiza mategeko muri rusange rimo rishaka iyo audio y'umuntu tumwe yahaye abari muri groupe abana yego bari muri groupe babana ya drengishi yewe nyabujonga we abantu bose bakabyara we
abantu bashaka kumparabikira abana banje ni bazima nta kibazo abahungu banje barakora bari ku kazi buri muntu n'amahoro urugo rwanjye n'amahoro njye n'abana banje abo bantu bavuga ibyo ngibyo ndagwamaganye mu izina rya Yesu babijyane n'ahandi babijyane ku miryango yabo bose rwose bavandimwe ibyo bintu muri kunshyiraho mukabishyira ku muryango wanjye mushakira n'ahandi mwabishyira njye ndakomeye n'abana banjye bose nta kibazo abanyeshuri bari babakora barakora ntabwo abana banjye ari indara si abanywi b'amatabi si abanywi b'inzoga abana banjye ni bazima ibyo ndabyamaganye rwose hirya no hino mu byumve n'uwabitanze nawe imana imubaba kandi umwongerere umugisha sawa sawa gurupe murakoze uri bumve amajwi yose rwose abyumve ko izo ari inkuru cyane ntaho bihuriye n'ibyo ya mama Gloire Uwase Jeannine aturutse mu nkambi ya Ngarama njyewe nta kibazo mfite ndi muzima n'abana banjye nanjye ndiga nta kibazo dufitanye iwacu turi amahoro murakoze cyane bavandimwe ni njyewe Uwase Jeannine mama Gloire waturutse mu nkambi ya Ngarama sibyo ko nyine bwo bitarukanye n'ibyo twe twabonye mu makuru muri rusange uwo ni umubyeyi uri kurwana uri kurwana kwishyaka ry'umwana we muri rusange birakwiye kurwanira umwana ariko umuntu arwanirira icyiza buriya iyo utindanye ikibi nawe kiraguhindanya cyane urakoze cyane umwana bita Gurwani njyega nabanye nawe kuturuka iwabo umuryango wabo twabanye guturuka i Nyagatare uwo mugabo ise wa Gurwani bamwita Karoli uzwi ku izina rya Maria Rosa tumare kuva Nyagatare dushikana mu nkambi ya Nyabiheke dushyitse mu nkambi ya Nyabiheke bakaza barangwa n'ibintu by'intambara byinshi mu rugo mbese buri kanya bagahora ari intambara ari imiguruko ngo bushike ga buce Karora aza gutandukana n'uwo Jeanne ise wa Gurwani nyina wa Gurwani bamaze gutandukana noneho aza kuja muri karitsiye ya mbere munsi y'ibitaro ajyanaga n'umwana mutoya ariwe bita Bebi uzwi ku kazina ka Bebi uwo mutoya ruha yavugaga mwarimu wa mubazi we abana na nyirakuru na se ariwe Karoli bita Maria Rosa bamarega Jeanne aza gusigara mu ya munani muri karitsiye ya munani imbere y'amashuri munsi ya robine amaze gusigara munsi ya robine bagumaho ngaho bakaza bagumya bagirana amakimbirane rimwe na rimwe akaza amanuka akamusanga akamukubita cyane kugeza n'aho uwo Jeanne yigeze yimukaga ashaka umugabo w'umuturage utuye za Gatungo w'umunyarwanda barashakana baba akaza atahayo kenshi na kenshi abo bana uwo mwana w'umukobwa bari bahe bakubita uwo mwana w'umukobwa yabanaga n'uwo Gurwani n'abandi gaho ngaho mwabo aho muri karitsiye ya munani igihe kiza kushika gishika baza kugenda uwo Karoli Maria Rosa arasigara n'uwo baracahari icyo bavuga ngo uwo mwana Gurwani ngo ni inyangamugayo uwo mwana Gurwani ntabwo ari inyangamugayo uwo mwana Gurwani yazaga agera mu ivomero nk'abantu bo mu ya munani baramuzi cyane imbere y'amashuri yazaga agera mu ivomero n'abagore batwite bakama bahungabana yazaga agera mu ivomero nta muntu n'umwe wabaga akivuze yazaga kubita abana ukagira ngo ni nk'ikintu ari kwica kuva mu bwana bw'umwana ni umugome wagiraga ngo ibintu byase byamukokiyemo ikintu bahe bavuga ngo nyina w'uwo mwana ngo ni umugome nyina w'uwo mwana ntabugome afite nyina w'uwo mwana yazaga akomeza abarindira aho ngaho agakora ibishoboka byose abashakira ibyo barya isara umuntu w'icyomora utere aho ngaho utikoza n'uwo kuza aguma agenda gusa n'ipanga azagira ipanga se w'uwo mwana azagenda n'ipanga nkayatema ibiti bya leta ibiti bya pinusi ibiti n'icyo umuturage ku giti cye akama agitema ntakukigura nta muntu uzi umuvugaho agenda n'ipanga mu muhanda ahora n'ipanga akubonye cyangwa mukama mugirana ikibazo n'ukwama gukubita ipanga ntazazuyaza ntakinye agira mu ntekerezo ze mbese sinzi ukuntu arenga rero ga asa n'ibyo bintu bahaye bavuga ngo
ngo umwana ngo umukobwa ngo ngaravurwa ngo ngo yaravuwe ngarakira ngo ngo kandi ngariga mukuri cyane cyane uwo mwana mutoya takuntu yavugira uwo ngo uwo mukobwa ntiyamuvugira neza kandi ga n'ubundi icyagaragara gati yabanaga na nyina uwo mwana mutoya yabanaga na se kwande kwa nyirakuru impamvu yabaga kwa nyirakuru nuko atumvikanaga na nyina sinibaza ukuntu nyina yabara bagokanya barwanira ishyakano bari mu nkambi ya Nyabiheke inkambi ya Nyabiheke niyo ntuyemo iyo ntuye mu nkambi ya Nyabiheke ngo amara avuge ngo ngo bageze arabahinduka ngo ngo nyina niwe mubi ngo niwe mwicanyi utarabataye ngo yigendere yazaga ava mu kambi akaza kurara ngo gatungwa ariko bwacaga akagaruka utarabataye mu nkambi mu buzima bubi aho ngaho niho hayashaka kubica ngo urupfu rumeze nk'urwo ngurwo uwo mwana ni umugome w'umwana bitaga urwaye ni umugome kuva na kera kose ni umugome twari duturanye turaturanye n'ahanganda cyari ni umugome ibindi bantu baye bavuga simbizi rwose uwo mwana ni umugome ngayo nguko muduhe ibitekerezo n'undi ufite ikindi yatwungura hanyereke kuri WhatsApp nyine zo kuri 8825565655 ndanabibutsa gusoma ka juice ka sana yo mu gakombe na ka juice ka fresh kabisa gafasha umuntu kumererwa neza cyane mu buryo bwo bwose waba uri muto cyangwa se uri mukuru ji ya sana juice yo mu gakombe igufasha kuba wamererwa neza cyane iraboneka henshi ni mu alimentation muri supermarket n'izindi na boutique ikwegereye ku mafaranga 300 yonyine ubasha kuba wakumva uburyo nageranwa bwa sana juice yo mu gakombe hari ji ya mango hari ji ya apple ndetse na cocktail iyo juice yose muri rusange nizo ko 8823 1344 kwifuza kurangura muri rusange nitwa Romeo Janvier Bye. Abasho mwambira gakoresho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye. Of course, ni thermometer. Ngaho noneho nimumbwire, Bangkok baturi imbere w'amasanga. Avuga ati imbere y'amasaha atanu hani nuko gukoresha abana homwa no kuba igikomere ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko igisubizo ni ji ya sana yo mu gakombe ji ya sana yo mu gakombe habi y'umwembere ndetse n'iya pome zose ni amafaranga 300 gusa